ibuka cyagihushonje cya nebikomeye narita mu ruyifunguro ry'umunsi ritahiwa we nabiko ashimwe bene data dufatanye urugendo rujya mu ijuru mwene so Emmanuel Uwambaje ndagira ngo munyemerere dusangire ijambo ry'Imana soma mu gutegeka kwa kabiri 8:16 handitse ngo ikakugaburira manu mu butayu basekuruza banyu batigeze kumenya kugira ngo igucishe bugufi kugerageze ibone uko izakugirira neza ku iherezo ryawe wazasoma abisirahira makuru yabo kubuga ntacyo imana ari ifite banyuza mu nyanja ntago imana ari ngome ntabwo imana ibabaza umuntu imana ntago ifite umutima wo kubabaza umuntu ahubwo bibira tubwiye ngo ikamunyuza mu butayu kugira ngo imugerageze hanyuma ngo amaherezo imana izamugirire neza ku iherezo rye kansanze rero mbonye mu ijambo ry'imana nuko imana aho umuntu wayanyura abantu imana ahamagaye ahantu banyuza nta kibi kirimo imana ibikora igira ngo itugerageze izatugire neza ku iherezo yakobo yaranditse aravuga ngo herwe wihanganirira umugerageza unamara kunyuka zahabwe ikama ry'ubugingo iry'umwami imana yasezeranije abayikunda ngariko areke kwihangana gusoza umurimo wako urukundo rw'Imana hari igihe rutunyuza aho tudashaka tukatunyuza mu bihe tudashaka tukanyura ahantu tutifuza ariko burya harimo ineza y'Imana ku iherezo niyo mpamvu rero ikintu nasaba uwo turi kumwe uyu munsi mu kintu cyose ari kunyuramo ntazi uko cyitwa n'amazina yacyo kumenyeshe ko Imana nta mugambi mubi gufiteho kandi iherezo izakugirira neza iherezo rero rushobora kuba inaha yo muri ubu buzima cyangwa se Imana ikaha n'umuntu ikamunyuza mu rugendo rutuma yezwa no kuyegera kugira ngo ubwo amakamba y'abera azatangwa na wazumve mu ikamba rye kuri wa munsi mwiza dutegereje twese kukwibutsa kwari nge ukubeshejeho sinzarorera kukubwira buri munsi witinya uri abanyeshuri bariga biga bababaye ariko nta kintu kimeze nko kubona batanze za diplome ukabona nawe urayambaye ugira umunezero ukibagirwa umubabaro niyo mpamvu abantu imana izabibagize umubabaro ijuru izibagize abantu umubabaro niba ari ikintu kinejeje kiruta ibindi dukwiye kuzahabwa ni ukubona ubugingo abisirayeli nabo rero bwibutse yuko bajyaga i Kanani niyo mpamvu bigereranywa n'ubuzima dufite abisirayeli bajyaga i Kanani ntabwo aho banyuraga bagiye ahandi hameze nk'aho bavuye banyuze ahantu habi ariko bagambiriye kwambuka Yorodani itandukanya ubutayu n'igihugu cy'amasezerano noho ubuzima bwo mu butayu bukarangirira kuri Yorodani manu wese ihagarara barambuka ikintu kinezeza ni uko imibabaro ari igihe gito mabaro ni igihe gito ishuro ryo ni igihe gito hari igihe kituzamura yambuka kambuka akaba muri umubiri akigendera ntihongere kubabara ntihongere gutaka ntihongere kuribwa ntihongere kwibuka agahinda ntihongere kubona abandi bamutuka hari ibintu imana izakorera abera ni ukubona itoro rizamutse kankubwire wihanganire biri kunyuramo wihanganire ibigeragezo by'ubuzima kubera ko iherezo bizarangira kandi niwo mugambi w'imana umugambi w'imana ni uko abera bazataha imana izacyura abera bagataha bakava muri isi y'umwijima kabageza mu gihugu cy'amasezerano cy'Imana yabikiye abayikunda reka nkwifurize kuzaboneka mu mugabane wawe kamaze n'abera azahamagarwa nawe uzuve mu izina ryawe Imana iguha umugisha burya ahantu nyura Imana ashaka kuzahavana ingororano Imana izabivanamo ingororano Imana itunyuza ahantu itagambiriye kudutakaza igambiriye kutureka ipera kugira ngo tuzahabwe ibyo Imana yasezeranije abayikunda Imana iguha umugisha Ubaho
ijambo rimwe ntiyaguruka biremera ibuka cyagi ushonje cyane bikomeye narita muruye ifunguro ry'umunsi ritahiwa Kukwibutsa, warigeye ukubesheje.